Yanitse nkiva mwana wanjye, kandingwa agahinda k'inkoko, kamenywe n'inkike yatoye inko, niko bakurambere bacu batubwiye. Nasanze ari ukuri mwana wanjye, nari nzi ko nzaguhora hafi nkagutetesha, ariko ntibyakundiye. Umutindi yanitse nkiva mwana wanjye, kandingwa agahinda k'inkoko, kamenywe n'inkike yatoyemo, niko abakurambere bacu batubwiye. Nasanze ari ukuri mwana wanjye, nari nzi ko nzaguhora hafi nkagutetesha, ariko ntibyankundiye. Uzakiza ubutwari ukunda utarobanura, uzaba inyangamugayo ufasha abababaye, uzaheranwe n'amateka mabi, papa wawe aragukunda. Uzakiza ubutwari ukunda utarobanura, uzaba inyangamugayo ufasha abababaye, uzaheranwe n'amateka mabi, papa wawe aragukunda. Baza kubwira ko nari mwiza, baza kubwira ko nagutereranye, mwana wanjye narananijwe, nahemukiwe n'uwo nizeraga. Itandukanye nibyo bazaba bakubeshya, uzuseke ibinushije uzaharanire kwigira. Imana izakurinde gukena kandi nawe uzakore cyane, muri iyi si umukene ntiyubahwa. Baza kubwira ko nari mwiza, baza kubwira ko nagutereranye, mwana wanjye narananijwe, nahemukiwe n'uwo nizeraga. Bitandukanye nibyo bazaba bakubeshya, uzuseke ibinushije uzaharanire kwigira. Imana izakurinde gukena kandi nawe uzakore cyane, muri iyi si umukene ntiyubahwa. Uzakiza ubutwari ukunda utarobanura, uzaba inyangamugayo ufasha abababaye, uzaheranwe n'amateka mabi, papa wawe aragukunda. Uzakiza ubutwari ukunda utarobanura, uzaba inyangamugayo ufasha abababaye, uzaheranwe n'amateka mabi, papa wawe aragukunda. Uzitoze kumenya byinshi, uzakore bushe uzapfa ejo, ariko wige muzabaho iteka. Nzahora mukunda kandi muri ngusabira ku Mana, niwumve iyi ndirimbo uzamenye ko ari papa wawe. Imana ntirenganya mwana wanjye, uzitoze kumenya byinshi, uzakore bushe uzapfa ejo, ariko wige muzabaho iteka. Nzahora mukunda kandi muri ngusabira ku Mana, niwumve iyi ndirimbo uzamenye ko ari papa wawe. Imana ntirenganya mwana wanjye. Uzakiza ubutwari ukunda utarobanura, uzaba inyangamugayo ufasha abababaye, uzaheranwe n'amateka mabi, papa wawe aragukunda. Uzakiza ubutwari ukunda utarobanura, uzaba inyangamugayo ufasha abababaye, uzaheranwe n'amateka mabi, papa wawe aragukunda. Papa wawe aragukunda.